ariko of course navuga ko nabigizemo experience ndabizi ubigizemo experience wabibayemo igihe kingana iki ese mu rugo babivumbuye ryari okay kuko urashaka gutuma baba proud bamenye yuko wahindutse bamenye yuko uri umuntu w'agaciro yes so nkuko nabivuze byatangiye mfite imyaka 13 so 13 14 15 aho ngaho wabibagamo nibwo nabibagamo hanyuma mfite mama wanjye uzu bwenge cyane yes aranzi uko ndi kose uko nitwara so ibyo bintu rero yubigiyemo urahinduka byanze bikunze physically uko ugaragara uko witwara uko utekereza urahinduka birahinduka yes ni utahinduka gutya ko kanya ni ibintu biri progressive buhoro buhoro bigenda byiyongera buhoro buhoro rero mama wanjye arabibona akabona ko ku mukobwa hari akantu katagenda icyo yakoze rero yagiye mama wanjye ni umuntu z'ubwenge cyane yagiye mu cyumba cyanjye arakijagaje ibintu byose abirunda hejuru urumva nanjye nk'umuntu ubuzi ko aba atari byo biba bihishe abigwaho niko Yes, ndagusuzuka nk'ifurize ibihe byiza kuri ISIMBI TV nizere yuko umeze neza aho ratandukanye kwisi ko bitameze neza namubwira ngo yihangane akomere yumve yuko mu buzima bibaho uyu munsi umuntu ameze neza ejo bigahinduka uyu munsi umeze nabi cyangwa uri muri mudundi ejo bigahinduka bikagenda nabi ariko hamwe n'Imana hamwe no gusenga bigenda neza ndi kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu niho ngiye gukorera ikiganiro ndi kumwe n'umunyarwanda kazi mwiza cyane mwabonye nawe agahita seka koko Umeze neza KEISSA Umeze neza nta kibazo Biragenda cyane Eh urakonje Oya ntabwo mwanje Katuye kuzana ikintu cyo kwifuka mu modoka Ntabwo hakonje Gusa nta kazuba nyine ariko ndumva hameze neza ahubwo Umeze neza Yes Wazindukiye muri salon Urasa neza Reba imbere nyine makeup wayibone Aguhisha makeup we ubwiza ari bwo bugomba gutuma ujye mwirusha n'ubwenge na urabizi nyine ko umuntu abagomba gusa neza cyane cyane iyo ugiye kugaragara imbere y'abantu benshi ugomba gusa neza ese babikoze mu gitondo cyangwa babikoze ejo yego ko babikoze ejo ntago nabirarana ntago wabirarana ni ukuvuga ngo wazindutse nazindutse yewe niyo mpamvu wazindutse koko cyane yego twa KEISSA niyo tugiye kuganira nawe nk'uko bisanzwe turi kwakira abakobwa bamwe na bamwe ntago ari bose kubera ko abakobwa 70 biragoye ko babakirira icyarimwe bari mu rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2022 KEISSA ni umwe muri bo harya ni nimero 11 nimero 11 byumvikane ko agomba no kuzaboneka muri 20 ba mbere so bajya muri bootcamp ra ntabwo byabura uko byagenda kose ugomba kubonekamo KEISSA biragenda umeze neza ndaho muri famiye baraho yes turamahoro harya mu rugo ni kabeza mu rugo ni kabeza yego eh ni ibiki bishya se aho mutuye bishya sha aho dutuye baheruka gukora gahanda ari umuhanda bakoze eh nicyo gishya eh ariko usibye cyo sha nakindi nta kindi niho nabaye ubuzima bwanjye bwose niho navukiye niho wavukiye niho wabaye ubuzima bwawe bwose mukanya mwiyo ntabwo uragera mu cyaro na rimwe kuva wavuka ntabwo uragera mu cyaro na rimwe ariko hari icyo wagezemo sinakikubwiye ni ikihe cyaro wagezemo ni ikihe cyaro wagezemo KEISSA ni cya kindi iki cya kindi i Masaka ni atari koko uzi umukuru w'umudugudu wanyu umukuru w'umudugudu uramuzi ntabwo muzi ntabwo muzi abantu benshi disi ntabwo babazi baba mudugudu babo ntabwo muzi pe cyakoze nzi meya wa Kigali niwe nzi reka dukomeze yitwa KEISSA ariko hari amazina arambuye hari umwirondoro urambuye
waha abadukurikiye kugira ngo banamenye ukuntu bagomba kugutora batazakwitiranya n'undi muntu nimero bayumvise ni 11 igikurikiye no kubabwira uburiwe umwirondoro wawe muri rusange. Okay, nkuko bivuze amazina yanjye ni Ineza KEISSA. Ineza KEISSA. Yes. Ugira ineza muri wowe. Sha. Cyane. Cyane. Cyane pe. Ineza KEISSA niyo mazina yanjye, mfite imyaka 19. Navukiye Kicukiro, akaba naho ntuye n'ubundi. Ndangije S6 secondaire yanjye. Ikindi nuko nize Green Hills. Nabaje kwiga papek. Muri wize muri muri Olevo. Oya. Muri kera. Apapek ubwo ni iki? Apapek ni ishuri. Ni secondaire ni primaire. Ni primaire. Ni primaire. Yari primaire. Je dis yari primaire. Ubu ngubu. Yari primaire na maternelle no kumanuka. Yego. N'ubu ngubu niko bikimeze cyangwa hagiye yona ka secondaire. Hashobora kuba zishobora kuba ryaranahindutse. Ntago diri. Apapek numva ari nka secondaire iri ahantu nka Kibuye gutyo. Kibuye. Iyo kanyine ikabivuga Kibuye. Association de para gutyo na gutyo Kibuye. Ariko ntacyo yari joke. Icyakoze umuntu yabitekereza uko. Ariko icyo gihe ntabwo ntekereza ko nta secondaire yari ihari. So ntiga creche na maternelle ya mbere. Wabaye muri creche? Yego. Mana yanjye. Bimeze gute se kuba muri creche we? Mbega abana bato. So nahize creche n'umwaka wanjye wa mbere w'umuri maternelle. Noneho bahita ababyeyi banjye bahita bampindura ishuri bahita banjyana Green Hills Academy. Naho wakomereje primaire? Yes. Niho nize maternelle yanjye, primaire yanjye yose na secondaire. Umunyeshuri wa Green Hills, ishuri ridasanzwe rihenze, sibyo? Rirahenze cyane. Bimera gute kwiga muri Green Hills? Ishuri abantu benshi batinya. Abantu benshi se buriya bararitinya. Wumva bariho nanjye nize. Uretse kubona ahantu iri, abaha ngo dore ahantu muri Green Hills, aho nta kindi kintu nyize no kubisoma mu bitabo. Niho mbona kubaza ngo bimera bite kuba wararangije muri Green Hills? Sha. Ntabwo narangije Green Hills, nahavuye mu wa kane. Mpita njya aho narangirije ni Madame Mary hariya Kibagabaga. Yes. Ariko kwiga Green Hills iyo myaka yose byari ibintu byiza cyane pe. Hari programme nyinshi, you know, ubuzima bwa hariya nyine aba ari bon cyane, aba ari bwiza. Ariko higa abana b'abakire gusa. Higa abana b'abakire. Sha. Abana b'abakire. Watujye tuvugisha ukuri, higa abana b'abakire. Ntabwo navuga. Uwo mwana ntabwo nivuge kuri wo mu bakire. Uwo KEISSA. Ntabwo nivuge kuri wo mu bakire, ndavuga ko higa abana bo mu bakire. Okay. Abenshi bahiga. Of course baba bavuye mu ngo zifashije ufite ubushobozi. Ariko haba hariyo n'abana bigayo wenda bari nko ku ma scholarships cyangwa se hari nk'undi muntu umurihira ishuri. So ariko icyo cyo kuvuga ngo ni ishuri, of course ni ishuri risa nkaho riri hejuru. Risa nkaho riri hejuru cyane aho. Riri hejuru. Wize ibiki muri A level? Muri A level nize economy. Niga geography. Niga n'indimi. Ubwo nibyo bitangwa iki muri ya magambo ahinnye? Magambo ahinnye urumva ko ari geography, economy na français. Tujya twumva ngo mege, hege. Iyo ni iyihe combination yitwa ngo iki? Ntabwo navuga ngo ni, ntabwo birambutse nko kuvuga meg cyangwa wenyine nkuko tubona ngo heg, tukabona meg, tukabona bmc ki
ntago nibuka BMCB BMC ntago nibuka uyo muyita ngo gute mu magambo ahinda ni nko kuvuga Jeff Jeff yego ni KEISSA ineza ari muri Miss Rwanda 2022 numwe mu contestants 70 beza babahanga batoranyijwe mu gihugu hose irushanwa rirakomeye iyo utekereje ko muri 70 ugatekereza ko hagomba kuzatoranywa abake bajya mu mwiherero muri wowe wumva bimeze gute kandi nabonye ari beza nabonye bagendera nyine no kubumenya umukobwa afite no kumuco uwo ntago azi ukuntu wawupima ariko ubumenyi n'ubwiza byo biroroshye kubijajinga yego wumva bimeze gute muri wowe numva mfite nifite icyizere cyo nicyo cya mbere kuko no kuba narabonye pass nacyo ni ikintu gikomeye kuko hari abakobwa benshi cyane abakobwa bageze kuri ijana kuzamuka twari benshi pe so kuba naravuye muri abo kuko nabo bari barimo kurushanwa kandi bari bafite imishinga nabo bafite icyo baje gupresenta so kuba naravuyemo nkabona pasi nacyo kabisa nabyo ni ibintu bikomeye bivuze ngo n'ibisigaye birashoboka ya n'ibisigaye birashoboka cyane kandi yes akicara utehengeze nka nyampinga ntabwo ushaka ko hano twakura amanota we eh gutora KEISSA muri Miss Rwanda wandika akanyenyeri ukandika 5 4 4 akanyenyeri 1 akanyenyeri 11 akanyenyeri anano urwego na yesi ubundi ukamuha amajwi nakubwira iki niki cyatumye ujya muri Miss Rwanda kuki wahisemo kuza muri Miss Rwanda byatangiye kukuza mu ryari natekereje kujya kuza muri Miss Rwanda muri byatangiye kunzamo cyane mfite 17 yes byakujemo gute ni okay icya mbere nuko hari abantu benshi babimbwiraga ko bakubwira ngo iki bambwira ko byambera bakubwira ngo iki KEISSA reka dushaka amajwi wa mwana bakubwiraga ngo iki bambwiraga ko mbikwiye cyangwa babona ko nabishobora kandi bari benshi pe bakubwira ko uri mwiza kandi uri umuhanga yes bambwira ko ndi mwiza ko hari ukuntu nafasha abandi nkabera urugero bagenzi banjye yes so nakomezaga mbyumva ariko nkabifata nkakomeza mbitekereza hanyuma n'ababyeyi banjye bakazajya babimbwira cyane cyane mama na mukuru wanjye mfite tuvuga turi abana batatu mfite karumuna kanjye na mukuru wanjye karumuna kawe nako ni keza nako kazajyemo we ako ni keza kazi n'ubwenge nako kazajyemo rero bakazajya nkabona baranshyigikiye cyane nabantera courage so ntangira kwibaza se why not kuki ntabijyamo ikindi nzi ko yari platform ishobora gufasha umuntu kugera ku bintu byinshi bitandukanye kandi ndi umuntu usanzwe ufite inzozi nyinshi cyane pe I dream big mbonumva nagera you know kure so ngize amahirwe ntekereza ko inzozi zanjye you know nazigeraho yes so iyo nayo ni impamvu ikomeye kuba naraje mwirushanwa ya Miss Rwanda mu bakobwa bagiye baba ba nyampinga w'u Rwanda mu gihe mu bihe bitandukanye ninde warebye icyo gihe ukavuga uti nange reka nzajye mu nkore nk'ibi ngibi cyangwa se ndengeho umukobwa navuga ko ari role model wanjye muri iri rushanwa ni Mutesi Jolly kubera iki impamvu ni uko mbona ari elegante cyane yes ari elegante cyane mbona asa nk'umuntu witaho cyane kandi ni byiza kuba ufite self love so ni ikintu kiri ni karite nziza umuntu ashobora gupotrayinga kuburyo abandi bantu bamureberaho cyangwa se bamukurikira ikindi igihe
manda itararangira icyo gihe nakunze ukuntu yagiye iwawa yes ajya gusura bariya abantu bagize icyo kibazo abagira inama you know so mba numva ikindi ni umuntu uri well spoken cyane avuga neza aba asa nk'umuntu ibaza avuga nk'igifaransa none ukuntu yavuga avuga igifaransa avuga igifaransa nka mukike mutese je avuga nk'igifaransa yavuga indimi zingahe eshatu icyongereza igifaransa n'ikinyarwanda kandi uzivuga kuri level imwe yes ntabwo biba bisanzwe harya undi harundi nyampinga dufite ivuga zivuga eshatura ariko nibyo barahari bazivuga ubugiye mu irushanwa bigenda neza ubona pass werekanye uyu mushinga umushinga wanjye rero ni uwo gukumira no kurwanya ibiyobyabwenge n'ingaruka zabyo mu gihugu cyane cyane ku rubyiruko cyane cyane mu rubyiruko yes kubera icyo uwo mushinga hari abandi bantu bagiye babikora n'igihugu nacyo gifite programme zibikumira ni nayo mpamvu za iwawa n'izindi rehabilitation centers ziriho kugira ngo icyo kibazo gikumirwe kuki nawe ushaka gufatanya na leta cyangwa se kubikora kandi na leta irimo irabikora urakoze impamvu numvise nakora uyu mushinga nubwo hari ibyo leta n'ubundi isanzwe ikora nuko nasanze nshingiye ku bushakashatsi nakoze nibyo njya mbona nibyo njya numva nasanze aho kugira ngo ibyo byabwenge bigabanuke ahubwo birimo birazamuka biragenda byiyongera yes birimo kwiyongera cyane biragenda biraterwa n'iki we n'iki kiri kubitera ntekereza ko haba hari impamvu nyinshi zitandukanye ariko mu gihe nakoraga plan y'umushinga wanjye impamvu ziri ki cyangwa zikomeye zitera ko byiyongera ni wenda nk'impamvu nk'enye yes harimo ikigare kuba availability y'ibyo byobyabwenge kuba bihari biboneka mu buryo butagoye like bworoshye ikindi ni boredom cyangwa se kuba wabuze icyo ukora cyangwa uri aho ngaho gusa utazi ngo birava he birajya yes utazi ngo nta gukora nta guwiga nothing yes aho ngaho hari saying mu cyongereza niba ari an empty mind is a devil's workshop ni ukuvuga ngo iyo nta kintu nta occupation uba ufite ujya mu bibi ushobora kujya muri izo nzira mbi yes iyindi mpamvu ya kane ni media itangazamakuru yes reka tuve mu mvura tujye kubivugira haruguru ni KEISSA tukiganira nawe nuko imvura itwimuye ariko aho umunyarwanda akaza ari nyine ngo niko biba bigomba kugenda hagomba kuza umugisha imvura iba igomba kugwa ntujye utabwa kuko se ngo ubyumve babivuga njya mbyumva ariko urasa neza koko urakoze wari ukitubwira ku mushinga wawe ugeze kuri media ko nayo iri mu bituma drugs cyangwa ibiyobyabwenge byiyongera mu rubyiruko yes media impamvu iyo mvuze media nshatse kuvuga urugero nk'abaririmbyi se cyangwa abantu bakora muri iriya industry yes hari ukuntu bajya bagaragaza icyo kintu cyo gukoresha yes n'ikintu gisanzwe nk'aho you know nk'aho ari ikintu kiri cool ku buryo bituma abana bato cyane like urubyiruko nako ariko batekereza bakagendera muri iyo nzira kuko baba babona ari ibyo babamo yes so iyo icyo ngicyo nacyo kiri mu mpamvu zikomeye cyane zatera umuntu ajya muri ibiyobyabwenge yes so ikindi kigaragaza ko ibyo byongeye birimo kwiyongera ni uko mbere hari iriya centre y'iwawa gusa
ariko hari harayandi masontre arimo kubakwa why kubera yuko hari abayuzers barimo kwiyongera hari centre iri Nyamagabe hari yindi Gitagata so barimo kubaka izindi kuko bari kubona ko birimo kwiyongera ikibazo kirahari kabisa kandi iki kibazo ni ikibazo cyatera n'ibindi bibazo ya kibyaza ibindi bibazo bikomeye niyo mpamvu KEISSA afite uwo mushinga wo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko kujya agenda kose bizagerwaho personnellement hari experience runaka uzi ku buryo bavuga uti nge kingiye kuri ibi ngibi nafashe uyu mwanzuro ndavuga nterekanze muri Miss Rwanda muri platform mbone platform yatuma ibi bintu bihagarika kubera yuko hari ikibazo runaka nzi cyabaye Indi mpamvu naje muri Miss Rwanda nuko nashakaga ko ababyeyi banjye baba proud yes baba proud yanjye kuko mfite passe y'icyo kintu yes yagenze gute KEISSA icyo kintu nakibayemo mfite imyaka 13 yes 13 kuri 13 yes 13 byaje gute byagenze gute kugira ngo nurubyiruko n'indi miryango cyangwa se nababyeyi bumva ukuntu umwana wabo ashobora kwangirika batabigize muri cyangwa se we atabigize muri ruhare nkuko wabivuze hari impamvu zitandukanye hari ikigare hari ibintu bigusaraundinze bitandukanye yes so njyewe impamvu nisanze muri icyo kintu icya mbere navuga nuko natangiye kubitekerezaho kuba nagira n'icyo gitekerezo bivuye kuri icyo kintu cya media akaba ariyo mpamvu no mu mushinga wanjye nshaka kuzakorana n'urubyiruko cyane cyane ruba muri industry ya entertainment of course nago nakora n'abastari barenze bo hanze ariko natangira hano mu buryo buri lokali locally kuko n'ubundi ikibazo nikiri hano mu gihugu kugitekerezo byagenze gute byaje gute ubibamo gute ni ibiki wafashe wabivuyemo gute so icyo gihe nari urumva 13 umuntu abakiri umwana ukuntu ukiri umwangavu niko bavuga ukiri umwangavu ntabwo uri so developed ngo ushobora kumenya gutya na gutya iki ni kibi ariko nyine ntabwo ufite iyo sensi kubwira ngo ingaruka iki so njyewe icyo gitekerezo nakigize n'ubwa mbere bivuye kuri media narebaga umuziki you know abastari ako kantu gatangira kuza antangira kuba kuko no mu busanzwe ndi umuntu uri so curious nkunda ubumenyi nyine kuvumbura kumenya ngo bigenda gute ibingibi yes bigenda gute rero nicyo kintu numva kijemo ariko aho ngaho ntabwo nari nakabitangiye neza ni igitekerezo gusa nagize numva why not kumva urashaka kumenya bigenda gute yego hanyuma icyo gihe rero muri 13 gutyo 14 aho ngaho mpura n'inshuti yes nisanga mu kigali ari naho navuze ko peer pressure cyangwa se bad environment nayo ishobora kwinfluensa umwana kubijyamo so sigara ubu kigezemo mba nkigezemo noneho usanga cyo noneho kiri bien préparé mu mutwe kuri bien préparé aho ngaho ho byo ubu bigiyemo neza rero ntago kubw'impamvu zo kuvuga okay ntago navuga ngo nagiye muri ibi n'ibi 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 urumva hari ukuntu biba biri personnel ariko of course navuga ko nabigizemo experience ndabizi wabigizemo experience wabibayemo igihe kingana iki ese mu rugo babivumbuye ryari kuko urashaka gutuma baba proud bamenye yuko wahindutse bamenye yuko uri umuntu w'agaciro yes so nkuko nabivuze byatangiye mfite imyaka 13 so 13 14 15 aho ngaho wabibagamo nibwo nabibagamo hanyuma mfite mama wanjye uzi ubwenge cyane yes aranzi uko ndi kose uko nitwara
So ibyo bintu rero yubigiyemo urahinduka byanze bikunze physically uko ugaragara uko witwara uko utekereza urahinduka birahinduka yes ni utahituhinduka gutya ko kanya ni ibintu biri progressive buhoro buhoro bigenda byiyongera buhoro rero mama wanjye arabibona akabona ko ku mukobwa hari akantu katagenda icyo yakoze rero yagiye mama wanjye ni umuntu uzubwenge cyane yagiye mu cyumba cyanjye arakijagaje ibintu byose abirunda hejuru urumva nanjye nk'umuntu ubuzi ko aba atari byo biba bihishe abigwaho niko kunyicaza tukabiganira akambwira gute umuntu nkawe abantu biyubashye nkatwe abasenze ababyeyi banjye n'abantu basenga cyane pe so icyo kintu kinagaragaza ko ntago ari ikibazo cyo kuvuga ati runaka no mu rugo umuntu ari we wese ntago biri discrimination ashobora kugira icyo kibazo yes atari kuvuga ngo uva mu rugo rumeze gutya cyangwa uri umwana wa kanaka uwo ari we wese yabijyamo pe waba uri umuko noneho njyewe impamvu byabaye so byacitse scandal nuko ndi umukobwa ufite kugira icyo kibazo ari uvuga ati umuhungu hari ukuntu byumvikanamo gakeya ariko nawe ni umuntu akwiye ku umuhungu ya ariko umukobwa haba harimo akantu ubwo mama niwe wamubabaje naramubabaje cyane pe ariko yabaye umubyeyi ndashaka no kugushimira ababyeyi banjye cyane ntibagutereranye ntago banyereranye ntago bahise bajugunya hari ababyeyi benshi bahita bajugunya yewe bana bahita bakuvaho bakavuga ati noneho yes bahita bagukasa ariko ba kabisa bandwanyeho niba ari uguhamagara abavandimwe you know barabikoze bagerageza kurundarunda pe baragerageza ku buryo wasubiye ku murongo ariko nanjye ni nkaho nabaye nsa nkaho nkanguka nyuma y'ibyo byose nanyuzemo hari umunsi kugera kuri kenza kenza ngiye kuzuza senzo naravuze ati ubu ngubu ngomba kuba umuntu muzima ufite intego kuko iyo uba muri ibyo bintu ni ukuri nta n'ikintu wakwigezaho biriya bintu baba bavuga aba ari byo nta kintu wageraho pe wabikoreraga mu rugo muri karitsiye mu baturanyi cyangwa hari uburyo mwasohokaga mugatoroka imiryango kuko ntabwo ari wenyine nk'uko wabivuze hari cya kigare wabagamo mwabikoreraga hehe okay buri wese yari afite hari ahantu twahuriraga nko mu ngo mu ngo hatari ababyeyi umwe akaduhamagara wenda akatubwira muze ubungubu turi fe muze hashye dutwike hanyuma tukahahurira you know ariko ntago buri gihe byabaga ari uko hari igihe wabikoraga uri wenyine yes hari stage ugeraho uvuga ati ntago nkeneye no kuba ndi kumwe n'abandi nanjye ni ikintu nakora njyewe njyenyine ubwanjye yes so akenshi n'ubundi nabikoraga mu rugo yes ntacyo umuryango ubuze urya neza ufite ishuri ryiza ufite buri kimwe mama we na papa basenga nk'uko babivuze uti mu rugo barasenga bikarangira siyo ubigiyemo ni ukuvuga ngo nta muntu uri immune yes nta muntu ufite ubudahangarwa kuri ibyo nawe uko waba usa kose kandi hanze ntabwo bigaragara ubimenya mu ngo ababyeyi barababaye ni ikibazo gikomeye cyane kuko kandi abana bangana nawe nibo babirimo cyane abana bangana nkanjye atari no kuvuga ngo ni ibiyobyabwenge ngo bya bindi urumogi ngo bya bindi biteye ubwoba no burya n'inzoga nazo ntabwo ari nziza yes okay wanywa inzoga ni uburenganzira bwawe n'ubundi biremewe n'amategeko ariko iyo hari limiti iyo iyo limiti uyirengeje niho haba hari akabazo yes ugasanga
hari ibibazo mu rugo kandi ukuntu nabonye ntagara abanyarwanda actually n'abantu bose nta muntu wakwifuza ko nta muntu wifuza guseba nuko ngo iyo ufite ikibazo ubugerageza kurundarunda you know quick covering niyo cyaba ari ikibazo gikomeye warabuze ugasanga abantu babuze nabo babibwira you know ababyeyi kabisa sinzi bafite ni ikibazo gikomeye gikomeye cyane bafite umuzigo ukomeye ese nk'amafaranga mwayakuraga yo kugura icyo cyose wanze kubivugana uburenganzira bwawe na byiza kubera ko igikomeye nuko ayo ni amateka yawe kandi muri present uri murashaka gufasha ibintu byo kugira ngo nk'umukobwa uhatanira kuzabanyampinga Rwanda nugira chance ukagira ikamba runaka ubona uzakoresha iyo platform mu guhindura urubyiruko mukuru ufasha kwirinda kujya muri ibi bintu nk'umuntu wabibayemo wabinyuzemo ariko n'ababyeyi bamenye ngo ubundi umwana akura ya mafaranga abigura yabigenje ate ubushobozi buva hehe kuburya nabikora umubyeyi ntamenye ko ntarabuko aho nakuraga amafaranga icya mbere ntago navuga ko ntayibaga ntago nakoraga nari umunyeshuri nari kuyakoresha nacungaga mama nacungaga mama cyangwa mama baragwa ni isakoshi ye hatora nagenda cyangwa icyo gihe nagendanaga n'abana you know bari basa nk'aho bafite akantu so noneho tukongera ko twabibanyemo bakazajya bamaho cyangwa nawe yaba afite akampa gutyo so naho ngaho bituruka kandi kubibona biba byoroshye naho ngaho nacyo ni ikibazo gikomeye cyane kubibona biba byoroshye pe kubibona biba byoroshye bivuze ngo birahari nk'uko wabivuze birahari cyane niyo mpamvu no mu mushinga wanjye nshaka kuzakorana na organs zishinzwe security cyangwa niba navuga police niba kugira ngo tumenye source cyangwa origin yaho ibyo bintu bituruka kuko birangiza cyane pe uyu munsi mbyutse mfite gahunda uyu munsi nkabyuka nkagira icyo mfata biba bihinduka biba birangiye biba bihinduka wirirwa ngo muri swing swing ahubwo hari abanyeshuri uburungana rwawe cyangwa ari munsi yawe bazi yuko gufata ibiyobyabwenge bituma umuntu ngo abe umuhanga ngo iyo wize urabifata iyo ni mentalite nanone bagenda bahana ahantu iyo nayo ibihari ariko ntago ari byo wabibonye ntago ari byo hari igihe kuko njye ubundi ndi umuhanga mu ishuri so nabonye ko igihe natangiye kubijyamo hari ukuntu amanota yanjye yabaye nabi pe watangiye gusubira inyuma nasubiye inyuma mu by'ukuri nta hantu bidakora ku ishuri muri famiye hose nta hantu bidakora pe ntabwo bituma umuntu amenya ubwenge nk'uko babivuga ntabwo bituma umuntu amenya ubwenge ahubwo birabugabanya cyane cyane ko urubyiruko ubu ngubu mu myaka yacu ubwonko bwacu bukiri muri development buba bugikura buba bugikura so iyo hajemo icyo kintu kibuyobye haba hari ikibazo nta kintu ushobora kugira nothing ntacyo kabisa KEISSA ni iki wicuza muri icyo gihe wamaze kuko urumva ni agahe gato ariko nanone kagusubije inyuma cyangwa kanababaje ababyeyi bawe ni iki wicuza ni iki nicuza muri ibyo byose muri ibyo ngibyo byose icyo nicuza ni ukuba naratakaje igihe ni ukuba naratakaje igihe no kuba nari byabaye kwitesha agaciro you know mbere y'ababyeyi kandi nari umwana ariko nta bandi bantu babimenye nk'abaturanyi abantu nyine b'inshuti ntabwo babimenye simbizi kuko amagambo aragenda byanashoboka ariko kuba kuko nari nzi ko nari umwana wari ukunzwe cyane so icyo kintu cyatumye hazamo akabazo akaba ariyo mpamvu nifuza kuba naje muri iki kintu kugira ngo nse nk'aho nubwo kitasibangana ariko
kigasa nkaho kibagiza kuko hari ikindi kintu kiza kiba kireplacinze icyo ngicyo ikizere bigeze bakigutakariza mu muryango wawe icyo gihe muri icyo gihe muri icyo gihe yego ababyeyi banjye of course ntago byabura ya uki hajyaza makabazo muri relation yacu ariko ubu ngubu byaratunganye kandi ntekereza ko ubundi ikibazo ntago ari kuba umuntu yarabaye mu kintu ikibazo ni kutabisohokamo aho ngaho niho hari ikibazo gukora iki kujya mu kugira ikibazo si ikibazo ikibazo ni kuba mu kibazo kukibamo ukabura kugisohokamo aho ngaho niho haba hari ikibazo gikomeye cyane kuko iyo gisohotsemo ahubwo ubukomeye kurushaho yes ufite even a story to tell ko wafasha abandi yes gutora KEISSA ni ukwandika akanyenyeri 5 4 4 akanyenyeri 1 11 urwego na yes ukamuha amajwi uhereye ku ijwi rimwe kugera ku majwi menshi ashoboka ijwi rigura amafaranga 100 niko numvise KEISSA umubyeyi ukubonye none ahangaha akabaho uri mwiza gutya uri muto ushaka kuba Miss Rwanda birashoboka cyane ubu ngubu amahirwe murayanganya 100% kandi binashobotse byaba ari byiza kubera ko wowe nibura hari igice runaka hari ikintu runaka wanyuzemo kibi uvuga ute ndashaka kuzabwira abantu ko giye namenyuzemo ariko doro wondi we birashoboka byaba ari amahirwe akomeye cyane kuba KEISSA y'abanyampinga w'u Rwanda kubera yuko hari experience runaka ntoya afite kuko urubyiruko ni rwo maboko y'igihugu ejo hazaza mu myaka isigaye ni rwo ruzayobora u Rwanda ni rwo ruzaba ababyeyi ni rwo ruzigisha ni rwo ruzakora byinshi bishoboka mu gihugu bivuze ngo rero rukeneye kuba ari ruzima KEISSA hari umubyeyi ushobora kuba kubonye none ahangaha abigenza kugira ngo amenye niba umwana we ari mu nzira nziza cyangwa ari mu nzira mbi uwo ufite uburyo mwihishaga nyine ababyeyi ntibarabuka icyo namubwira nuko icyambere akwiye kumenya umwana we akwiye kumenya umwana we imyitwarire ye ukasanzwe bameze mu rugo you know behavior ye mood ye kuko icyo nicyo kintu cyambere gihinduka yes icyo kintu cyambere yes icyo kintu cyambere gihinduka ikindi nuko akwiye kumenya inshuti ze Nibyo areba kuri za televiziyo kuri telefone abo bavugana naho ngaho hagaruka n'icyo kuvuga inshuti cyangwa n'ikigare yes so aho ngaho nicyo niho hantu kuko burya iyo umubyeyi ufite umwana ntago wabura kumenya niba uyu mwana afite imico mibi ashobora kwanduza uwawe cyangwa niba hari akantu katagenda yes okay yeah so icyo ngicyo nicyo nicyo namubwira pe abategura Miss Rwanda ibintu bajya babitekerezaho iyo umuntu abaye mu kintu burya abari umuntu uri ukwiye kuba ari muri uwo mwanya mu buryo bukwiye hari abandi ba Miss bajya bagira iyo mishinga ariko kuba umuntu yarabinyuzemo akubwira ati genje kubikemura bire ibintu bikomeye cyane ndumva bazagukonsidera noneho niba nagutora uri na mwiza urakoze sibabikubwira se barabikubwira cyangwa ntabyo bakubwira bajya babimbwira nawe urabibona se ndabibona niyo mpamvu naje numva wenda mfite amahirwe nyine yes ukaba uri n'umuhanga kandi nawe urabyemera yego wagize amanota angahe muri average se cyangwa hose ntabwo nzi ukuntu mwebwe mubibara wize muri Cambridge. Ni Cambridge. Biragoye ko bavuga ngo nagize amanota angahe. Eh. N'ubanyampinga w'u Rwanda. Niki kizaba gihindutse ku buzima bwawe? Ushingiye kuri expectations ufite nuko wenda ubona iri rushanwa rigenda. Niki kizahinduka ku buzima bwawe? Kizahinduka nuko icya mbere nzaba agaciro kanjye kazaba kari restored yes kuko nzaba mfite title nzaba mfite platform nzaba mfite n'uburyo bukomeye
bwo gufasha abantu nitwaje na experience yanjye na strategies zanjye zo kwexecuta umushinga wanjye unakenewe kuko iki ni ikibazo kigaragara gihari kandi gikomeye cyane yes mama yara gusupportinze uza muri ibi bintu yara kugira ati genda mwana wanjye bizagende neza yego yara supportinze cyane aranshyigikiye cyane aransengera cyane buriya nagiye nange ndasenga pe nkunda imana imana ishimwe ntuzasubira inyuma ntabwo nzasubira inyuma ntabwo byashoboka nizere ko ibigare wabihinduye kuko guhinduka kwa mbere n'ukureka abantu bagendanaga nabo kafata indi nzira witeguye guhesha ishema witeguye guhesha ishema mama se cyane nawe azishima disi azishima cyane ndetse n'abavandimwe na famiye kandi ikintu nshaka no kwereka abantu nuko burya niyo waba ufite passe mbi ntabwo bisobanuye ko ejo hawe ubuzima bwarangiye no ni nacyo kintu ubushakashatsi nakoze bugaragaza ko 10% y'aba bantu baba bava muri ibi bigo babisubiramo hari abasubiramo icumi rishobora kuba ariri iki ashobora kuba ari bake bahita basubiramo why iki kintu umuntu akwiye kukibazaho bagera hanze sosiyete ntibakire ntibizere icyo kintu ni ikibazo kuko ntabwo ari icyo baba bakeneye bariya bantu ntabwo baba bakeneye like abantu babacira urubanza abantu babakandagira no kuko nawe who knows yaba ari wowe cyangwa umwana wawe kandi uriya ni umuntu nkawe wahise ni ikibazo gikomeye cyane abantu bakwiye kugira urukundo uko ukabona ko umuntu ari ikibazo yagize kandi ukafasha ukamufasha kubisohokamo yes KEISSA tugana ku musozo nicyo ushaka kubwira abantu harabumwiganya muri za Green Hills harabumwiganya muri Mother Mary harabumwiganye muri za muri creche ubuse nkaho mwiganye muri creche muraziranye harabo muziranye ubu mwiganye muri creche mbwira abo mwiganye muri creche mujya mubona ndashaka kubaha ubutumwa uhereye kuba muri creche kugeza kuri aho warangije muri Mother Mary ubutumwa icyo navuga ni uko thank you icyo ni cyo cya mbere kuko aho nageze hose hari icyo nagiye mpavana yaba ari ikibi kuko n'ibibi buriya hari icyo biba bigusigira ni icyiza so abo bose babigizemo uruhare yes urabasaba iki ndabasaba kunshyigikira kuntora yes niyo yaba ari ijana nta kibazo ni ijwi kandi birakonta yego mwe paka y'umunsi yes paka y'ijana ya kuko no kunsengera kandi ntago I will not disappoint yes mfite purpose nzi umushinga wanjye ndawuzi nzi strategy uko nza wexecuta kandi ntekereza ko uzakora kuko birakenewe kandi nzi ko na leta mbonye amahirwe izaba indi ruhande imfasha ndetse n'abandi bantu yes harimo ababikoresha n'ababyeyi yes kandi ababikoresha icyo nababwira cyane ni uko stop wasting time nicyo kintu cyonyine udashobora kugaruza uyu munsi ushobora gushora amafaranga mu kintu ugahomba ariko akazagaruka ariko niba ushoye time igihe cyawe in something ubuhombye forever ntabwo icyo gihe kigaruka yes kandi tugomba kubaka igihugu cyacu uyu munsi aho twavuye ntabwo ari heza ariko aho tugomba kuba tujya hagomba kuba haka kandi ntabwo byaba iki kibazo gihari wakoze cyane KEISSA wakoze